Emanura komeye na uzigera ahwana nawe urakomeye manura komeye na uzigera ni Bijon ishimiye kubana nawe Yeah. Birakakire cyane Bijon. Murakoze cyane. Umeze neza. Sava. Amakuru. Umeze neza ndashimira Imana. Harya watangiye umuziki ryari Bijon kumaze ashaka kuri ubukombe. Ni muri 2012. Nibwo yarimye indirimbo ya mbere. Iki gihe nibwo na recordings indirimbo ya mbere. Yitwaga ngo iki buriya? Yitwaga birashoboka. Indirimbo aho twumve. Hari igihe bishoboka ukabukorera Imana. Ibyago ni nambara bigahora iwawe nayo inspiration yaje gute icyo gihe na bwari mu buhamya na harukuntu ca mu buzima kabona buragoye kandi mu byukuri nakoreraga imana bavuga ni hari igi imana yemera yuko uca mu bigoye mbega abantu bakakuvuga uko bashaka kugira ngo yo iziteguririre icyo uzavuga mu buhamya muri make no kongoko nuko yego ririmba rero dutangire turirimbe ugiye kuririmba abantu basanzwe bakumva uririmba harimo ibicurangisho bagiye kumva ijwi ryawe noneho ugiye kuririmba twagiye nkisimbi yuzuya marira numubabaro iyo mutayu iyo gakure oniho wansanze mana Humi nduririsina unyitumwa na murugo nanje mba mu mahoro oniho wansanze mana we humi nduririsina unyitumwa na murugo nanje mba mu mahoro urakomeye mana urakomeye na uzigera awana nawe nako Nuko sindi ni burayirangiye. Yarangiye. Cyakora giririmba indirimbo ukayirangiza. Yes, Bijon, 2012 nibwo watangiye umuziki. Niki cyatumye ujya kuririmba ku giti cyawe kandi icyo gihe ndabaga mu yandi makwari cyangwa ama worship team. Icya mbere ni umuhamagaro ndetse n'ubutumwa nari mfite. Hari ubutumwa mfite muri njyewe kubunyuza mu kuririmba numvaga ari bwo bwagera ku bantu byihuse akumva kugiye muri korali bitavamo muri korali nabwo mba muri korali ariko korali ifite ahigera igira uburyo korali igira umurongo n'umuhanzi akagira umurongo korali yigiye gukora ibihangano byayo ifite uko ibitegura n'umuhanzi afite uko ategura numvaga kuba umuhanzi ku giti cyanjye byamfasha kugira honca no muri korali nkagira honca none ubwo butumwa bwahura bukaba bunini cyane gusumba bukaba bunini cyane twongere turirimbe nanone Ese ninde wakuvuga mukuri cyangwa se ngakwiture ineza yawe ko mu buturo hobwa uwebwira usuyemo ibyo tutamenye Wera, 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 nyiri ibihe. Ibihe, bitarabaho. Uwo we, wahoseho. Nabahanga, batari bandika. Wo wibyawe byari byanditse nako ni gutyo mbega iyo ndirimbo yitwa nyiribihe nyiribihe niyo wiyandikiye ni yanjye bayanditse ryari ndimo nayanditse 2013 2013 nyisohora 2018 Hari abantu bandika indirimbo mu buryo bumwe cyangwa ubundi akaba ari kugenda mu nzira kumva inspiration iraje akaba aryamye akaba ari mu nzozi akaba ari yereko hari abavuga ngo ni nzandiko mbona ngo ziri kuzimbiranya ngasoma ngo narimba kumva bireme wowe biza gute kugira ngo uririmbe nge ndabitegura ndabitegura mfata umwanya wo kwandika indirimbo nshaka kwandika indirimbo nk'amezi abiri nkandika akantu gatoya gafata nk'icyumweru ngo njya kandi Shaka kumfata nk'amezi atatu ndabitegura njyewe
urabitegura twongere turirimbe dufiti byiringiro byo kuzaba mwishuru ahera habera aho twateguriwe na mari razabayo hazabayo kuramya nabera bose banesheje witeguye kubaho hera imbere y'Imana witeguye kubaho hera imbere y'Imana na kibi kizabayo hazabayo kuramya na kibi kizabayo hazabayo kuramya nabera bose banesheje Bijo dusangize kuri experience yawe umunsi wa mbere ujya kuri stage byagenze gute wari wiyumvaga gute nararize nk'umuntu ujya kuririmba ku giti cyawe nararize urizwa n'iki ya na byari mu gitaramo nago navuga yuko kubera amashuri yanjye nago nigeze mbora umwanya wo kujya mu bitaramo kuko nakoze umuziki naniga none nakoze igitaramo 2017 ndi kuronchinga album yanjye ya mbere none aho twari turi muri sare hari harimo abantu benshi cyane harimo ibyuma basetinze nubwa mbere nari magaze muri ibyo bintu none ninjiye ndabyibuka ninjiye Aline Gahongayire niwe wanyakiriye aravuga ati reka tumwakire none abantu bahagurutse ngiyewe ndarira sinabashije kuririmba kuko n'ikintu nari mbonye mbere mbona abantu baje kunshyigikira mbona nuzura ibyishimo ndarira kuryo byafasha umwanya kumoza byafasha umwanya ubwo yari amarira y'ibyishimo twongere turirimbe mana nujubesha icyo wafuse uragisosa mana nujubesha icyo wafuse uragisosa mana twarakubonye ubwo na wundi wari kuturengera buri umwe muri twe afite ishimwe ryo kugushima mana we mana twarakubonye ubwo na wundi wari kuturengera buri umwe muri twe afite ishimwe ryo kugushima mana we ubu turahagutse ibeteri turagushima ubu turahagutse ibeteri turagushima ahirwe uwizeye ko ibyo yabwiwe n'umwami byose bizasohora ahirwe uwizeye ko ibyo yabwiwe n'umwami byose bizasohora Amen. Nuwe muhanzi ufata nk'icyitegererezo hano mu Rwanda muri gospel nawe nawe yego icyitegererezo cyanjye navuga yuko ni ngiyewe bwite ndetse n'iby'Imana imishurira ninde muhanzi ugukora indirimbo kumva urazikunze Simon Kabera ndirimba ku ndirimbo ye twumva fashina ngaya ndirimbe utuyineza yo wanjiriye mutima wanje wusuyishimwe kubw'ibyiza wankoreye maze kugira indirimbo zingahe bijyana album ya mbere iriho indirimbo 8
ndigutegura indi nayo izabiriho indirimbo munane. Zose namaje kuzandika ubwo zigeze mu ndirimbo esheshatu ndi guteganya gusohora. Ndumva ufite ihe ntumbero? Intumbero yanjye nuko ibindimo nifuza kugeza ku bantu byabageraho. Nibimara kubageraho nkabona bibagizeho birabafashije, icyo nicyo cyifuzo cyanjye. Ndetse nimara no gupfa mvuye muri ubu buzima, butumwa bwiza navuze buzasigara buvuga. Urateganya gupfa ryari? Nawamenye ariko igihe nawe ukimenya, ariko ndizera yuko icyo gihe kizagera mve muri uyu mubiri. Nifuza yuko ibyo bizaba bindimo nzaba narabivuze bigasigara. Natwe turifuza ko zagenda neza kandi ukajyana ubuhamya bwiza. Amen. Twongere kuri turirimbe, turaza kugaruka nyuma. Uraba uri kuvuga, uraza kutubwira ibijyanye n'ibihangano byawe naho umuntu yabisanga. Tutari kugenda tugana ku musozo. Twagiye. Gorikota, gorikota, umusozi w'igikundiro wabereyeho byinshi bibi biduhesha agakiza. Kuva ubwo mbona agakiza, ubu ndu mwana wi Mana. Gorigota. Bijon, indirimbo zawe rero umuntu yazisanga hehe, yazibona gute? Indirimbo zanjye ubu ngubu zari ziri kuri YouTube, ariko nazishyize no kuri iTunes, ndetse turi gukorana n'irindi tsinda turi uburyo twazishyira kuri Google Play. Ariko ubu ngubu navuga yuko ahantu ni habiri, ni kuri iTunes ndetse na YouTube. YouTube ni iyihe channel? Channel yanjye ni Bijon Official. Bijon Official. Ho niho wazisanga. Yes, mwamubonye rero Bijon, mwumvise ijwi ry'abantu bari bamuzi aririmba mu bicurangisho. Uyu munsi yaririmbye dodoho nta gucuranga, mwumvise ijwi rye. Nibyo iki kiganiro kigamije, ni kugira ngo mwumve umuhanzi ashobora kuba yaririmba nta bicurangisho, mukamenya umwimerere w'ijwi rye, potential cyangwa se imbaraga afite kugira ngo abe yaririmba ari wenyine nta bicurangisho bimuri iruhande. Turirimbe rero agashinguracumu ka nyuma, kandi turagushimiye cyane. Imana iguhe umugisha, twizere ko nitwongera kugutumira muri akapela uzangira ukagaruka. Murakoze cyane. Yego, twagiye. Iteka nagendaka nemerewe n'ibyaha, nihagira ikibasha kumara umubabaro. Ndashimu musaraba, ndashima yamfansisa, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Amen. Yes, ni akapela worship room. Niba utarakanda subscribe, ukande subscribe kugira ngo ujye ubona abandi bahanzi. Ikindi kandi ushobora kujya muri comment kwandika umuhanzi wifuza cyangwa se korali, itsinda twazagutumirira. Imana iguhe umugisha, ndagukunda cyane. Nitwa Fidele Gatabazi.